nongere mbasuhuze abavandimwe inshuti abanyarwanda abanyarwandakazi ndatwa z'u Rwanda aho muri hose, haba mu rwa Gasabo, haba mu Rwanda rwo hirya no hino ku isi, aho muri benshi mudukurikira. Mbifurije ikaze nanone kuri televiziyo Kabeho Kanyarwanda, One People One Revolution. Mbohereje nanone indamutso y'urukundo murebe umutima uri aha, abari mu bukonje hirya no hino ku isi, bwaba ari ubukonje bwo ku mubiri, bwaba ari ubukonje buri ku mutima kubera ibibazo byinshi. Ubwo ndavuga cyane cyane abari mu Rwanda n'abari mu mashyamba ya Kongo cyane cyane, ndetse n'abari hirya no hino mu bihugu bya Afurika mwugarijwe n'ingoma ya Karingambi ibasangaho muri kabahungabanya. Tumaze iminsi twumva ibya Mozambique, tumaze iminsi twumva ibya Malawi. Abafite ubukonje rero bwo ku mubiri cyangwa ku mutima, mbohereje ubushyuhe bwa hano. Murabona amatara, mba nacanye amatara menshi sembole y'ubushyuhe, ndaboherereje hamwe n'indamutso y'urukundo. Murakabaho. Uyu munsi nifuje gusubiza ikibazo cyambajijwe nanone numva gikomeye, gikwiye ikiganiro nubwo ikiganiro kiriwe kigufiya. Abantu bambwiye aho ubushize mu kiganiro natanze ubushize cyari cyerekeye revolution ya Karinga igomba gukomeza, aho navuze yuko muri 59 habaye ikosa yo kurokonduiza les élites bo muri regime ya kera yari ihiritswe, bakabarokonduiza muri système nshya, bakagira n'ingufu. Uvuga ko biri mu makosa yateguye restauration y'iyo regime ya kera. Hari uwambaje rero kuri telefone aravuga ngo ubwo nta soni ngo kubona ubwaya yuko abarevolutionnaire b'aparmehutu bentegiye les élites ba kera, ngo kandi ari byiza nyine kuko nabo bari abanyarwanda bagomba kuguma gukora mu Rwanda muri système nshya yarije, muri regime nshya yarije. Ngomba no kuba ntarabisobanuye neza kuko bifuza ko twabikora ikiganiro kigamije kureba uburyo revolution ibaye bentegra indatwa. Bambwiye ko ngo les élites umuntu ugenekeranije umuntu yavuga ko ari indatwa, ukuntu bentegra indatwa zo muri regime yahozeho. Iki ni ikibazo gikomeye koko yambaje, kandi numva koko bikwiye kugipresiza, kuko wa mugani iyo revolution yose ibaye, les élites bahozeho baba ari abenegihugu, bagomba nyine kuba integre. Ariko se baba integre bate? Mu Rwanda za revolution zabaye bagiye bentegra bateza les élites de l'ancien régime, kandi uburyo babyetegeye byagize izihe ngaruka? Cyongera ngo tuze kuganiraho
c'est très important. Ariko mbere yuko tubiganiraho nk'uko nababwiye yuko nifuza ko iyi televiziyo yacu yaba televiziyo yo kujya impaka ya eshanje, nzajya kenshi mfata umwanya wo kubasomera cyangwa kubabwira muri make ibyo abantu banyandikiye, za reaction abantu bagize ku kiganiro mba naratanze runaka. Reka rero mbanze mbasomere cyangwa mbace muri make za reaction nabonye kuri kiriya kiganiro. Ubwo ndareba nyine iziri relevante zisaba wenda ko tubivugaho gatoya. Hari uwambwiye ni uwitwa Kaunga, we yarashimye nyine mu cyongereza yanditse avuga ati rwose turagushimira ibiganiro ukora etc. Ati you're contributing much than you can imagine. Ati mbese ni ukuvuga ngo ibyo mbese uradufasha kurusha uko ubitekereza. Rero urumva ibintu nk'ibyo nta kuntu ntabishima, kuko mbese bintu imbaraga zo kuba nakomeza nyine kubaganiriza. Ndamushimiye rero Kaunga Banana. N'uwavuze ati nshimira ibiganiro ukora, icyampa ngo iyi shene yawe izamamare, nawe ndamushimira. Hari uvuga ko nyine navuze ko abatutsi bari bakennye, batari bafite inka, babitaga inkomba nshyushyu. We yongeraho ati ubwo nta kantu yongeyeho nyine avuga ati banabitaga ngo ba nyirabuzara. Abadukurikira ubwo sinzi niba iryo zina murizi, niba mutari muri ubwo wenda murarimenye, muzasubize niba ari ko babitaga cyangwa atari ko babitaga. Noneho ku byerekeye ibikingi, muzi ko navuze ko nako ibisigisi bya Karinga ku ngoma Mputu. Hari uwavuze ati ndibuka ko muri 80 mumvaho higeze gusohoka inkuru bise ibisigisi bya Gihake muri komine Kinigi. Ibyo ntabwo nari nabisomye, ariko ubwo nyine voilà. Uyu rero witwa Chris, uyu wabyanditse ibyo mvuze haruguru witwa Yohani. Undi witwa Chris yanditse ati ibi bintu uvuga nibyo gusa ereri nge mbona nuko ushyiramo amoko. Ati ikibazo kiri mu Rwanda ni elite. Elite akayisobanura ati abantu baba elite kubera udushuri, economic situation cyangwa power, ingufu, ubutegetsi. Ati rero elite yahindutse nk'ubundi bwoko buri hejuru y'abandi. Ati ari byo biri bavuga ko bafataga ababoyi n'abayaya n'abakarani ingufu etc. ko bafataga nabi. Ati elite ikora exploitation ya masse, mbese ati bacakaza barubanda rugufi. Voilà. Ati nta mutu nta mututsi, elite nyarwanda yose yifitemo gucakaza rubanda rugufi. Voilà. Ati gusa igakoresha imbaraga z'abajene, abantu bakiri bato ngo bari naive, mbese barukurikira izindi. Barakomeye ibintu nk'ibyo nyine. Voilà. Akavuga ko nyine nk'ubu ngubu abajene b'abatutsi bumva ko bagomba gushyigikira Paul Kagame nubwo yaba akora amafuti, kubera ko bavuga ngo niwe ubakingiye ikibaba cy'abahutu bashobora kongera kuba jenosida. Ati noneho ati kimwe nuko ku ngoma y'abahutu ati bapfa gushyikira Kayibanda cyangwa Habyarimana nabo bose babaga bafite amafuti, kubera ko bumvaga ko ari bo babakingira yuko ingoma ya Karinga yagaruka. Voilà. N'abandi nyine bagomba gushimira ibiganiro.
hanyuma hari uwanyandikiye yitwa pro ntabwo nirirwa mvuga izina rye nyine mwise pro ni inshuti yanjye, we ni inshuti yanjye turaziranye, avuga ati ibiganiro ukora ndabishima ati etc ati kandi wakoze yuko wibukije ikibazo cya humiliation, ibintu bya violence na humiliation, ati yo gusuzugura rubanda rugufi, ati mbese byokamye sosiyete nyarwanda, ubwo yabyanditse mu gifaransa ariko ndi kubisoma mu kinyarwanda, byokamye sosiyete nyarwanda, ati kuva ku ngoma ya kera ya Karinga kugeza na n'ubu, ati inzira iracyari ndende, navuga ati komereza aho ngaho ukangura abantu etc. hari n'undi uvuga iby'abakiga nyine ariko reka ngasome kuko se kamemo izi za clivages aya masinde adutandukanya y'abatutsi n'abahutu, abakiga n'abanyanduga, ni byiza ko abantu bajya babishyira mu rwenya, urumva bashyira mu rwenya bikazageraho nyine i Burundi bo babigezeho, ubwo turaza kubigarukaho. Yaravuga ati yitwa Mako, ati ni ukuri pe ntabwo nabaye mu bakiga mu rukiga, ariko abo nahuye nabo ni abanyamujinya wa hafi, ati barahubuka ntibitangira, atari ko icyo barusha abandi banyarwanda nzi, ati iyo umujinya wabo urangiye bazi kuvuga ngo mbabarira, ati icyo ngicyo kikaba, ati naho ku banyanduga ati niyo mwashwanye kiba ari igihano cya burundu, ibintu nk'ibyo ka, ati naho twebwe abashi urumva, ati twebwe abashi uduha amafaranga n'umugore n'inyama, ati ibindi ntibitureba urumva, ubwo ni umushikwa. Umushikwa ni uko ni abanyacyangwa, abantu b'icyangwa uzi ko babita abashi. Uyu rero aravuga ati nkeneye ko umbwira, uyu n'undi yitwa Jeannette, ati njye nkeneye ko umbwira iby'iyo ngofero yawe ati handitseho iki, ati ko mbona uyikunda, ati ni ikirangantego cyawe, urabyumva. hari undi rero nyine kuri iyi wasubije wagize icyo avuga kuri ibi by'ingofero, witwa Sentama, sinwe mvuga prenore ko atansabye kuvuga izina rye, donc aravuga ngo usa n'ukoresha maji nyine, kuko nari nabandikiye ntanga blague ngo ingofero ni umupfumu iwacu wayinyohereje mu rwego rwo kunkagira nyine ibintu nk'ibyo, naravuga ati nibyo koko usa n'umuntu ukoresha maji atabwo uzatubwire niba ukoresha maji noire cyangwa maji blanche, black or white, ati nanjye uzampeho. Akavuga ngo niyo ndamutse utangiza ni ya maji rwose donc noneho akavuga ati ndagushye nkunda ibiganiro byawe kuva kera ukiri umujyanama wa Sankara, ati nagukurikiranaga cyane, ati komereza aho etc. donc ndamushimira. Ibi ngibi by'ingofero ndaza kubisobanura mu kanya hanyuma dutangire ikiganiro. hari undi rero witwa niba ari Mashira, King Mashira niko yita, turakoze mpirimbanyi, ntabwo ndi butinde ku butsi n'ubutsikazi, kuko mu muco mu kinyarwanda umwana ni uwase. hakamenya ibyo avuga nyine, reka mbibapartaje. ati ikinzinduye nagira ngo nkwibutse ko nta mukiga uvuka mu Burera, ahubwo mu Burera havuka abarera bavuga ikirera. ati nta mukiga uvuka mu Bugoyi, mu Bugoyi havuka abagoyi bavuga ikigoyi, abakiga bavuka ibyumba kandi bakavuga igikiga. ati yewe n'icyiswe Nduga nacyo ni icyuka. ati nta munyenduga uvuka i Butare, Kibuye, Kigali etc. ati Nduga igizwe n'agace gato ka Gitarama kagizwe n'amarangara. nyine murabyumva. Mariya niho ndi burangirize, witwa Mariya,
sinuba mvuga izina rye rinde ko ntabwo nabanje kumusaba uruhushya, ariko Mariya ndamukunda cyane ko ni umuntu ukunda gutanga ibitekerezo bye, ntabwo ari hano gusa no kuri RD DHR nkunda kumubona henshi. Ni byiza, ni umuntu nyine w'impirimbanyi. Aravuga ati iki kiganiro kirimo ibintu byinshi by'ukuri, atari ko hari ibintu bibabaje pe. Ati ingoma ya Kayibanda hari aho uyihuza n'iya Habyarimana. Ati njye nkumva ari ugushinyagurira Kayibanda. Ati urugero ibyo bikingi uvuga, ati ikinyamakuru cyanyu Imbaga cyabonye, ati nta gikingi Kayibanda, ati hari igikingi Kayibanda mwabonye yari afite. Ati kandi ko ari umuparimutu, wari umuparimutu wa mbere. Akanavuga yuko ibyo bikingi, ati ibyo bikingi Imbaga mwabonye, ati ntawe bihuriye n'ibyangoma ya cyane, ati ibyangoma ya cyane byari binini cyane, ati ntawe bihuriye. Noneho akanavuga yuko ku ngoma ya cyami nyine ya Karinga ya number 1, ati hari violence yari hari, ati n'ubugome n'iki byari bifite uburemere, ati budafite aho n'ubuhuri, ati ntaho twigeze tubona ku ngoma ya Repubulika. Noneho akanongera ati ababoyi n'abakozi, ati ku ngoma ya Repubulika, ati uravuga ngo barakubitwaga n'iki n'abakozi, ati umuyobozi washaka kumukoraho, ati nawe ntagukubite, ibintu nk'ibyo. Urumva ati ibyo ni ugusebanya. Noneho ariko akavuga ati ikiganiro muri rusange uretse ibyo cyabaye cyiza, ndamushimira rero. Voilà, ibi byose rero wenda ndagira ngo mbese ngira icyo mbivugaho, c'est important. Kuri iki cya Mariya par exemple, nka biriya byawe navuze bya violence, ndumva duhuza kuko navuze yuko nyine Karinga Mutu, iziriya nkingi zose ziri Karinga ya mbere number 1 yari ishingiyeho zarakomeje, ariko zari ubukana bwari bwaragabanutse. Naho kuri ibyo avuga ko ngo ashobora kwita umuboyi nawe akagukubita, ubwo wenda we yashobora kwita umuboyi akamukubita kuko atari mu bemerewe gukubita, urabyumva. Kuko ntabwo doko buriya no ku ngoma ya cyami ntabwo umututsi wese yashobora gukubita umuhutu, cyangwa umututsi wese akoresha uburetwa umuhutu. Dako nabaye nk'urugero, data nyine yari umuhutu ku ngoma ya cyami, ariko ahatswe kwa Ryumugabe, bitwa ba Ryumugabe wari shefu iwacu, hari abandi bashefu bitwaga ba Nyamucenshana n'abandi. Data yari umutayeri, umudozi wabyize Uganda, abadodera. Noneho baramwiyegereza, akaba rero Ryumugabe yaramuhatse, yamuhaye inka nyinshi, nabo ba Nyamucenshana baramuhaye inka n'abandi bose. Yataramanaga nabo, yari intore nyine, bamwubaha kwa, urabyumva. Nuko rero nta mututsi ngomba shyushye ashobora guturuka hariya ngo aza kubite data urushyi, cyangwa mvuge ngo najya kumuhingira cyangwa ngo amuheke, kuko yari ashobora kubizana. Umugabo yari kumuboha, urabyumva. Donc ibyo ce sont des réalités abantu bagomba kujya bavuga. Naha rero kuri Karinga Mutu, ntabwo umuhutu wese yashobora kwita umuhutu usanzwe y'umufonctionnaire hirya, cyangwa se ucuruza mu Gakinjiro ufite umuhoyi ukamukubita, yari kugukosora nyine kandi ntagire icyaba. Ariko liyetona yari kwita umuhoyi we ntafungwe, burugumesitiri yari kwita umuhoyi we, majoro yakwita umuhoyi we, directeur general yakwita umuhoyi we, kajegwa yakwita umuhoyi we, Katabarwa yakwita umuhoyi we, abishatse. Icyo nashatse kuvuga nyine ko la violence yarakomeje, ariko nyine hari des élites bari bemerewe gukora ibyo ngibyo.
Eh, ntuza icyo nicyo najya mvuge ariko kuri ibi rero bambajije by'ingofero n'indamutso wenda reka ngire icyo bivuga kandi c'est important iby'indamutso byo kurya ntanga bizu nkageranya ntanga bizu ntanga energy positive ni uburyo nyine bwo kugira ngo kumvisha yuko turi kumwe nyine ari televiziyo interactive urumva dayeri n'ubu ngubu nashobora gukora nk'ikiganiro nicaye hariya muri kiriya gifoteye nkabwataramo gutya ariko mba nicaye kuri iyi sheze nyine se dynamique kugira ngo mwumve ko tuganira voyez ibi byose biba ari important muri communication iyo ngize gutya bagatanga impamvu ngira gutya ibyo reka wenda mbibabwire nuko iyo nohereje bizu gutya ku banyarwanda bose bari mu gihugu n'abari hanze ntabwo mba doko ndazohereza zikagenda ariko hari izo ngira gutya nkagarura kuko ntabwo abantu bose mba nshaka kohereza amabizu ngenda umurevolutionnere nk'abantu b'abareactionnaire abantu barwanya revolution abantu barimo bakora ibingibi dushaka kurevolutiona barimo bica abantu barimo bakora violence barimo basahura barimo bimiriye abaturage barimo bajya gutera simba ashaka izi bizu bageraho izari zibaganyeho mpita nzigarura urabyumva cyane cyane ko nabo ubwabo zibagezeho ntibazakira nyine bazipfusha ubusa akabuza ubuguzi rero ugasubira nyirako nyine niyo mpamvu ngira nta iyi niyo signification y'indamutso d'accord y'ingofero rero ingofero byo nakaga kansubize Jeanne naye namusubije mu rwenya nyine vuga ngo n'umupfumu wacu wayimpaye yankagira ariko c'est pas ça burya muzi ko igitandukanya umuntu n'igisimba ni umuco sibyo ni umuco la culture mpamvu nyine burya on oppose culture et nature culture and nature inyamaswa nyine zo zigengwa na nature noneho umuntu agasohoka muri nature nawe ni nature ni inyamaswa ariko iyo afashe umuco ubwo ababaye umuntu d'accord donc humaniste umuco rero tuvana he tuvana muri education mu burere tubona duhabwa n'ababyeyi hanyuma tukanavana muri parcours tunyura aho tunyura hirya no hino iyo twiga ibyo dusoma abantu duhura nabo bandi voilà tubareberaho rero uko tugenda twevoluwa mu muco burya tuba dufite ibyo bita role model abantu uvuga uturiya yambera urugero akenshi ufite ababyeyi beza ababyeyi bawe ni rwo rugero rwawe rwa mbere hanyuma mu muryango wawe niba harimo abantu bakwenspira ni urugero aho ugenda uhita niba hari nk'umwarimu wakumaritse uwo ni role model wawe niba uri umuntu ukunda umuziki haba hari umumuzicien umu-artiste warakumaritse role model muri ibyo urimo by'umuziki etc. mu bantu b'abarevolutionnaire abantu babaye oblige kuba revolutionnaire kuko ntabwo abantu baba revolutionnaire babishaka kurumva abantu baba revolutionnaire kubera ko biro turuviye muri environment runaka muri societe bivoluyemo ifonctiona ku buryo bubabangamiye bakumva bayivugurura bahindura amatwara bayirevolutiona mbese ni accident ituma abantu baba revolutionnaire kuko ari ibintu biba bitagenda bibabangamiye bashaka kuvugurura abantu b'abiro tuvyara aba revolutionnaire bakajya muri ayo kurevolutiona
nabo bafite abamodeli babo. Donc phénomène révolutionnaire ubwayo yabayeho ku isi kuva isi yabaho. Rero hari abantu b'abarevolutionneri mu mateka bagiye bamarika abantu, bagiye barevolutionneri bagatangaza, bagiye mbese abantu bafatiraho role model, bavuga ati bariya niyo cyerekezo cyanjye. Mu barevolutionneri rero bazwi mu mateka ya vuba cyane y'isi nyine azwi cyane, umurevolutionneri wa mbere uzwi wabayeho n'uwitwaga Yezu. Witwaga Yezu w'i Nazareti kwa hariya muri extreme, muri Proche Orient, ari hasigaye la Palestine, hasigaye Israel etc. Niwe muntu w'umurevolutionneri wa mbere wemeye ku isi wahinduye amatwara y'isi, akarevolutiona isi igahindura isura kurusha abandi bose. Yezu w'i Nazareti. Undi rero usanga abantu bita role model cyane umukurikiye, ngira ngo Yezu wenyine muziko ya Yezu w'i Nazareti kubera ibyo bintu yakoze n'iki byose yaje kuba le Christ. Urabyumva? Jésus de Nazareti aza kuba le Christ. Abantu bamugira le Christ, bashinga n'idini rigendera kuri message révolutionnaire. Ni umuntu utararashe, nta ntambara yakoze, kuko abantu benshi bavuga revolution bakumva ko, numvise ejo bundi Nkuringoma, witwa Nkuringoma uzwi cyane nyine hano muri ibi Ruhando turimo, avuga kuri radio runaka ngo abanyarwanda ntabwo bakeneye revolution, ngo revolution ngo biteye n'ubwoba ibintu bibi. No, revolution ntabwo revolution bivuga kurasa abantu cyangwa kwica. Biriya byo kurwana ni imwe muri za dimension zishobora kuza muri revolution, igihe abareactionnaire, abantu badashaka iyo revolution, babandi nyine tuba dushaka kuvanaho kugira ngo yego kutubera icyugazi mu byo tugamije muri process revolutionnaire, igihe bashatse kuzana violence, kuko hari ibintu biba bitari négociable mu mpinduramatwara. Impinduramatwara hari ibintu uvuga uti okay, ibi ngi twahengeka twanegosiye, ubwo ndaza kubigarukaho, ariko hari n'ibindi biba bitari négociable uvuga uti bigomba kuvaho point barre. Iyo rero hari abantu bagikomeye kuri ibyo, ubu oblige nyine cyane bakakurasaho, ubwo nyine niho wumva ngo revolution runaka yaje mu violence. Yezu rero yakoze revolution ya mbere yabaho ku isi, yahinduye isi atarashe isasu na rimwe. Hacha ko nawe nyine yacisha amagakubita sava. Yezu yagiraga amahane, iyo bafarisayo byabandi muri temple bazanye ibintu byabo by'akavuyo bakabakubita ko. Ndumva ibyo bizwe, ariko ntabwo yabaye très violent. Nyuma ya Yezu rero nyine umurevolutionnaire twemera cyane wabaye symbole y'abarevolutionnaire abantu bakunda cyane kubera ibyo yakoze nawe, n'uwitwaga Ernesto Guevara. Ernesto Guevara nawe nk'uko Yezu wabaye le Christ, nawe yaje kwitwa le Che, bita Che Guevara. Niwe mubona kuri ingofero ahangaha. Iyi foto mureba ni Ernesto Guevara le Che. Hajumva? Duko iyi ngofero ikunda kwambarwa n'abantu bari mu bintu bya revolution, bafata Ernesto Guevara le Che nk'umumodeli bagendera. Ntabwo nabyo bivuga yuko uyu nguyu yari umutagatifu,
nawe hari igihe nyine yababwije muzi ko ubwo wenda ndahita mbabwira amateka ye muri makeya. Che Guevara uyu munyarwanda wacu ufunzwe mu revolutionnel witwa Sankara Calixte Nsabimana, muzi ko yakundaga kumuvuga cyane. Ngewe nabaye umujyanama wa Sankara ndumva bizwi, nawe umujyanama wa Sankara igihe gito, ariko nawe umujyanama we wa politike, j'assume. Mu bintu byatumye mba umujyanama we nuko niwe muntu numvaga mu banyapolitike hano avuga revolution. Yansabye ko umujyanama we ndabyemera kubera izo mpamvu, numvaga discours ye nkumva avuga donc afite discours revolutionnaire nkunda, ariko akanagira reference. Iyo reference kuri Che Guevara, kuri revolution ya Cuba, muzi ko yakunda kuyivuga ndumva mubizi. Che Guevara rero yanditswe ibitabo byinshi cyane, amateka ye abantu b'abarevolutionnaire barayazi. Niba mushaka hari igitabo cya nyuma gerutse kumwandikaho njye nakunze, wenda nabarakomanda gusoma, ndumva ngifite hano muri kano ka bibliyo kanjye, kano ka bibliothèque kanjye ngiki. Donc iki gihe cyo gusohoka muri iyi minsi cyitwa Loche à mort, cyandi ubwo ni kubasoma igifaransa kwa, cyanditswe n'umudamu witwa Marcella Yacoub, n'umushakashatsi muri CNRS mu Bufaransa, ariko avuka muri Argentine, mu gihugu nyine Che Guevara aturukaga. Che Guevara rero muri make kwa yari umuntu wavukaga muri famiye y'abanoble, les aristocrates bo muri Argentine bakomeye cyane, babakiri nyine les aristocrates quoi. Akaba ndetse yari umuntu uri fragile, yarwaraga asthma, urabyumva, c'est important, yari asthmatique. Noneho akora des études de médecine, ibintu by'ubuganga, ba docteur en médecine. Noneho amaze kuba docteur en médecine, hari muri cya gihe nyine muri les années 60, icyo gihe abanyamerika buza akavuyo batezaga hirya no hino nyine, hegemonisme yabo, agira revolte. Nubwo bitaberaga iwabo, ko hari igihugu cyitwaga Cuba cyarimo umuntu w'umudiktateri wari ushyigikiwe n'abanyamerika cyane, wazengereje abaturage muri Cuba. Yumva Che Guevara nyine yumvise ko hari abantu muri Cuba bashaka kurevolutiona iyo ngoma y'icyo gihe, badafite ingufu, bari bayobowe n'uwitwa Fidel Castro, tumva mubizi. Noneho Che Guevara afata icyemezo, icyo gihe yitwaga Ernesto Guevara, afata icyemezo cyo kujya muri Cuba, gusiga ibyo byose, ubukire bw'ababyeyi be, iki byose, docteur en médecine arabisiga, agenda n'amaguru, agenda atega kwa kundi batega gutya, guturuka muri Argentine kugera muri Cuba ari kilometero nk'ibihumbi 10 na bingahe, atravesa ibihugu nyine agenda atega, arinda agerayo, asanga abandi mu ishyamba ba Castro, abaporopoza serivisi ze gufatanya nabo, ubwo je passe les détails. Bakora revolution, barwanya ya ngoma yari ikomeye cyane ikiriwe n'abanyamerika, ibintu biteye ubwoba, kugeza igihe nyine bafatiye ubutegetsi, barevolutiona ya ngoma. Ariko revolution cubaine nyiko nabwe ni ubutegetsi, système politique bahise bayihindura, ariko le processus révolutionnaire yo guhindura système social, la révolution ya Cuba iracyakomeza. Cuba ni ikirwa gitoya, bien sûr kiruta u Rwanda, kiri hariya muri Caraïbe, kidakize. Kuva icyo gihe Che Guevara, donc ubwo yaje kuba Loche, je passe les détails, yaje kwitwa Loche, Che Guevara, kubera ibintu yakoze tusa. Kuva bakora iyo revolution,
Amerika yabakoreye ambargo ibingibi byo ku ambargo mbese kubakomanyiriza urumva ku isi hose barabakomanyiriza ekonomi yabo irazamba ariko bararesista Cuba ubu ngubu nyine imaze imyaka 60 iri kuri ambargo ariko barahise bubaka sisitemu itunga abaturage babo babaho kubera kwitanga no mbese esprit révolutionnaire ku buryo ubu ngubu nyine abanyamerika nibo bagenda bagerageza kwinginga Cuba nyine ngo bagaruke kwa voilà ngira ngo murabikurikira Cuba ubu ngubu iri mu bihugu bya mbere bifite ubuvuzi bwa mbere bwateye imbere ku isi cyo gihugu gifite abaganga cyexporta ku isi hose babahanga n'ejo bundi bohereje abaganga gufasha Ubutaliyani muri ibya corona urabyumva abakiben nkaribonye bani igihugu cyahagazeho umukibeni iyo ari mu bukene n'iki byose ariko afite proudness fierté dignity ese ni nkabira bya Nyerere yari yazanye muri Tanzania somehow Ernesto Guevara akaba Che yarabigizemo uruhare rukomeye cyane Che Guevara rero impamvu yabaye mythe kubera iki ko nubwo revolution irangiye bamugize yagize akazi kenshi yabaye guverineri wa banki nationale ya Cuba banki nkuru yabaye minisitiri w'inganda ariko ibyo byose ntiyafataga umushahara yaravuga ati mugene ibyo kurya gusa ubundi imishahara akabufashisha urabyumva yirirwaga afasha abaturage guhinga biteye ubwoba noneho ndetse abonye bimaze kwistabiliza abwira Castro perezida wa Cuba aramubwira ati kandi bari bamuhaye nationalité cubaine etc aravuga ati ngiye gufasha abandi gukora revolution hirya no hino aho byabaga bicika nyine colonisation abanyamerika batera akavuyo ku buryo rero yaje kuza muri ibyo yaje muri Congo hariya gufasha abantu baraba revolutionnaire barwanyaga ababirigi na Mobutu nyine bariya ba Kabila icyo gihe Kabila wa musaza yarakiri muto yari umurevolutionnaire none Che Guevara ajyayo n'abasirikare ba Cuba yari yazanye ageze yasanga abandi bavuga revolution ariko ntabwo ari abarevolutionnaire bavure n'abantu ba fake babajura gusa nabo badashaka revolution noneho aravuga ati mushutetse nigiye kuzanyicara hano nta nibyo ndimo hano revolution ari cyuka arigendera akomeza muri Amerika Latine kujya gufasha ibindi bihugu yagiye muri Bolivie ajya muri Guatemala ndetse yaje gupfira muri Bolivie yaje kwicwa ari ku rugamba rwa revolution muri Bolivie ashaka afasha abarevolutionnaire bo muri Bolivie guhirika igitugu cy'ingoma nayo yari ishyikiwe n'abanyamerika ngo mice muri makeya iyi ngofero rero niyo mpamvu unanyambaye ni ntabwo ari intigi cyangwa ikindi symbole ya le deuxième révolutionnaire le plus grand de tous les temps witwa Ernesto Guevara Che. Voilà. Reka rero mbaganize gato kuri biriya bya intégration des élites de ba ancien régime iyo revolution ibaye mu Rwanda tuvuga uko mu Rwanda byagenze hari uburyo butatu nge niko mbibona afite icyambere tugomba kumvikanaho nuko effectivement iyo revolution ibaye urumva abantu b'abakadire bari muri regime ihiritswe les élites révolutionnaires ntabwo ushobora
kubica bose cyangwa ngo kubica ubwo n'igihe habaye violence. Revolution ntabwo ari violence, ndumva nabivuze. Ntabwo ugomba kwica bose, niyo habaye violence ntubica bose. Aho kwica bose ntugomba no kubigizayo bose, ntabwo bishobora kubera impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere ni uko abarevolutionneri par essence ntabwo baba bafite ubushobozi, baba ari abantu bavuye muri le peuple akenshi, cyangwa se bavuye wenda no muri bourgeoisie no muri aristocratie, ariko d'abord baba ari bake badafite ubushobozi bwinshi. Ntabwo baba bafite ubushobozi bwa ressources humaines, donc ntibaba bafite abantu bahagije bo gukomeza gutuma systeme inshyashya iguma gukora. Baba bakeneye ba les élites ba kera, bamwe muri bo dimwe. Icyo ni kimwe. Nta moyen baba bafite donc humain, nta moyen baba bafite means, human means, ntabwo baba bafite na moyen matériel, kuko iyo systeme yari iriho niyo yari ifite za moyen. Icya kabiri ni uko iyo baba bakoze revolution, kandi iyo revolution nziza, baba bakeneye yuko igihugu kiyunga, hakaba cohesion nationale, kubaka etat nation. Ese baba bakeneye gukora ibyo babandi batakoraga. Ntabwo rero bashobora gutagira bagira. Donc intégration des élites ba kera mu régime ya kera ibikenewe. Gusa rero ikorwa gute? Igihe cyose irakorwa, ariko ishobora gukorwa nabi cyangwa igakorwa neza. Hari uburyo bubiri bwo kwikora nabi, aribwo twaciyemo, ubwo ngiye kubuvuga mbwibutse, hanyuma turebe n'uburyo yakorwa neza, kuko nibyo tuzajyamo mu minsi imbere. Duhera kuri revolution y'inkotanyi zakoze muri 1994, iyi ngiyi yabo, ukuntu bo baintegere les élites, nabo bakoze intégration des élites de l'ancien régime, bo mu ngoma ya kera yo kwa Habyarimana. Mwarabibonye babigenje rero bate, bitewe nyine na perspective bari bafite n'ikintu bakoze. Barabanje berimina le maximum ishoboka, kwica abaintellectuels b'abahutu n'abatutsi, attention, ko bijya bavuga ngo befiritiye abatekinisiye n'iki n'ibyo byarabaye. Burya icyo bari bagamije ntabwo njye sinemera ko byari kugira ngo bamasakre abatutsi benshi cyane, cyangwa kugira ngo bari bafite mission yo gufasha namwe kugira ngo belimine abatutsi, des élites tutsi de l'ancien régime. Bari bascreeniza bakabona ko niba basangaho bazabagora, bazabasumbwa nk'abarya ba Lando, abantu baba bafite personnalité. Urabyumva? Donc abo bagiye babica, baba abahutu baba abatutsi, barabica maximum bashoboye. Noneho kuko bari bamaze igihe nyine imyaka 4 na mbere uko batera, bari barabanje kwinfiltra ngindungu, ubu turabizi, bazi buri wese, bari barascreeninze baza abo bashobora gusigarana n'abo bagomba kwica, kuko abo bagomba gusigarana nabo bagomba kuhaba, ko bari bakeneye nk'uko nabivuze. Ntabwo bakeneye ibyo byo kuzana cohesion nationale, ariko bari bakeneye abantu babafasha kurolansa nyine système, la machine, ko nta bakadire bari bafite bahagije. Abo bari banafite benshi bari abanglophone, baje kandi bafashe igihugu francophone, etc. Babigenje rero bati, donc bishe le maximum bashoboye, nyina abo batashakaga barabelimina. Noneho abo babona bari docile, b'abahutu cyangwa abatutsi, barabagumana, ariko ntibabaha ubwisanzure. Ibyo biri muri strategie. Dobe bakeneye abo ngabo bakabashyira mu maposte babona bo badafite abakadire babo, bakabashyiramo
kugira ngo bigishe abantu babo ariko sous contrôle, ntibagire pouvoir, ntibagire imbaraga, ntibagire mbese ingufu, bakabakontorora, bakaba bafite abantu bari hafi yabo. Akenshi ngira ngo mwabonaga ko iyo ufite poste ufite ugukurikiye ushinzwe kwigisha ariko ashinzwe no kugucunga. Ariko bimeze muri system yose, yaba mu ngabo, bentegeye n'abasirikare ba kera benshi b'abahutu, ndetse bagiye gutera muri Kongo bakoze uko bashoboye kugira ngo bacyure abantu, bafatamo bakeya, abandi barabica, banaguma bakajya baza gucyura abantu hirya no hino. Hari politike yo kugarura abantu abakadire bakeneye. Ikindi bari bagamije, uretse no kuba bari bakeneye ababafasha, bari banakeneye kugabanya ingufu z'abahungiye hanze. Yari muri strategy. Ibyo nibyo Karegeya yari ashinzwe, nyine uziko yari ashinzwe external, kujya gucyura abahutu babona abakadire bari hanze, bakagerageza kubamaduwa bakabacyura, kuko bumva bagumye iyo bashobora kuzaranforsa opposition ishobora kuzavuka. Donc basiburagamo abantu babona soit bafite compétence intellectuelle n'iki byose, cyangwa bafite charisme, cyangwa se abafite les moyens nk'abantu barimo kureshyisa hanze, byaba mu bucuruzi, byaba kwintegra muri za institution internationale, byaba kwintegra mu bihugu barimo, kuko abo ngabo bakonsidera nka threat, nka menace à terme, kavuze ko bashobora kuba menace. Abo rero nabo bari bakeneye kubintegra muri system kugira ngo babakontrole, noneho bigisha abantu babo etc. Noneho baaccelera formation y'abakadire babo n'iki, aho uwo babona batayikeneye bakamumena, babona batayikeneye bakamwica cyangwa bakamufunga, bakamurega agacaca, bakajya bakamukasa. Ubu barimo gukasa abanyuma, nyine murabibona, ba Rwigara, ba Mironko, ibi mubona bari gukubita. Aba ngaba Nkubiri, bayoboraga za Ribese mwabonye ngo ni bari Karuranga, tusa abo ni abanyuma bari kumenagura. Iyo niyo strategy ya integration y'inkotanyi. Iyo rero ni strategy mbi d'integration n'indatwa za kera, kuko ni strategy gashoza ntambara. Voilà. Kuko itera frustration, igatera umujinya wa revolution, igatera mbese irategura intambara izakurikiraho. Noneho rero turebe revolution yo muri 59. Biriya bya inversion revolutionnaire bya coup d'etat ntabwo nibirwa mbireba ko bitari relevant cyane kuri ibindi kuvuga, na biriya bya rucunshu ntabwo nibirwa mbireba. Inversion revolution muri 59 rero nabo bakoze integration. Reka mbabwire uko byagenze, nabyo mbabwire n'ububi bwabyo, ari byo nyine navuze ubushize, wenda ntasobanuye neza. Muri 59 nyuma ya 50 les années 60 nyine Republique ijyaho, nabo bentegeye le cadre de l'ancien régime, ko navuze. Ndumva nabisobanura ubushize ukuntu barokonduje nyine muri système social, cyane cyane Église catholique n'ibiki byose. Ndetse nuko nabyo ntabivuze, no muri système politique bentegeye le cadre de l'ancien régime, abatutsi ba kera b'aristocrate n'abakadre. Byakozwe rero gute? Byakozwe ukuntu byakozwe, kubera ko hari discours ya Gahutu yo kuvuga ati twakoze revolution y'abahutu, tugomba kwemancipa abahutu, abahutu nibo bagomba kujya ku butegetsi, abatutsi barahemutse etc. bagomba kubeka muri discours politique. Urabyumva? Ariko bazi neza ko bakeneye abatutsi muri système social, ko n'abahutu ntabwo bari barize nta culture, nta muco, nta bakeneye abatutsi.
baba n'ababirigi nkuko nabivuze ushize na Eglise catholique donc muri système social ariko no muri système politique bari bakeneye kwintegramo abatutsi naho kubera ko naho babakeneye nk'abakadre byaba mu ngabo byaba mu butegetsi ariko atari ibyo gusa kubera ko abatutsi communauté y'abatutsi abo bahutu b'aparmehutu n'iki byose nabo bari conscient bari bazi neza ko ari communauté tudashobora gushyira ku ruhande ko yari ifite ingufu nabire byo kuvuga ngo barakontrola système social yonyine ntago byashobokaga kuko ukontrola système social uko byagenda kose agira ingufu agashaka no kugira uruhare muri système politique uko babigenje rero haba ikintu kimeze nko kumvikana hagati y'ibo les élites révolutionnaires hutu nabo bakadire bakira abatutsi kugira ngo integre no muri système politique ariko batarivuze kuko byari kuba biri en contradiction bihabanye na discours politique ya révolution mutu n'iki byose byagenze bite rero hari ikintu bashyizeho incroyable kitigeze kiba ahandi hantu ibyo guhindura ubwoko urabyumva donc bakajya bihaba ku bwa Kayibanda haba ku bwa Byarima Setesa kubwira abatutsi ati muhindura ubwoko tuzafunga amaso muhindura ubwoko tubahe akazi tubahe imyanya tubahe etc hano abatutsi bahindura amoko ku bwinshi byabaye phénoménal birabyo gushanja amoko abakadire b'abatutsi bahindura amoko n'abandi bose bagenda bazamuka les élites kugira ngo bintegre bagahindura amoko ngira ngo baribonye ejo bundi wa muhungu wa Nyungura we akunda kwivuga kuri televiziyo byanditse no mu gitabo witwa Corneille w'umucuranzi uzwi cyane avuga ati byabaga byoroshye guhindura ubwoko ati data yashatse buruse yo kujya kwiga mu Budage atabonye ko batarimo ko ari umututsi ati ajya kuri commune ati abwira umwanditsi ngo barimo bahindura amakarita y'identité amujomba nk'akantu amafaranga yo kugura karahanyuze imwe ati andikamo ko ndi hutu ahita ajya muri buruse kwiga ingénieur mu Budage nyine ubwo Corneille avuga ko byabaga byoroshye kandi koko byo twabihagaze twabikuriyemo abatutsi benshi cyane bahinduye ubwoko baba n'abategetsi ku buryo burya hari abatutsi baba burugumesitiri bahinduje ubwoko hari abatutsi b'abaprefe bahinduje ubwoko hari abatutsi mu ngabo kugeza no mu ofisiye benshi cyane bazwi ndumva uri kunyumva urabazi niba wari umusirikare urabazi bari abatutsi bahinduje ubwoko urabyumva deja na revolution itangira abaparmehutu benshi bazwi wenda hargenza bigarukaho bari bari ubwoko nka Makuza Anastase yari umututsi niwe muzi ko Makuza yari inkingi vraiment niwe yari inkingi ya revolution ya parmehutu kuko yari intyoza n'iki byose yari president parlement ariko ni intyoza cyane yari uvuga muri Nations Unies asoka Makuza di journajuteri yari umututsi w'ibwami n'umugore we yari murumuna w'umugore wa Rudahigwa yari murumuna wa Gicanda voilà n'abandi benshi ndumva mu bazi bari bahinduye ubwoko ba parmehutu tusa ibyo rero nuko nguko aba parmehutu bentegiye les élites de l'ancien régime ibyo rero mpamvu uvuga ko byabaye bicyane byabaye catastrophique. Pourquoi? Kuko en fait byahaye les élites de l'ancien régime ndumva naranavuze n'ukuntu aribo banditse amateka barayabarikiye nibo bayanditse bagomba kuyandika nyine uko babyumva ko agomba kuzaseriva nyine la restauration monarchique izagaruka
tumva ibyo ntabigarukaho. Ibyo rero impamvu ari bibi cyane, byabaye bibi, bikaba ari mu byatugejeje aha ngaha, ni uko iriya kominote y'abatutsi babaye integre, bakomezanya ubutegetsi nk'uko bari basanzwe. Ndetse ndumva hari ikiganiro ugerutse guhita nzagarukaho cy'umupadiri w'umwaristokrate witwaga Kibanguka, aho ndi nyine wategekaga kuri Saint Andre, yigagamo abana ba perezida, abana b'abakoroneri, abana b'abategetsi bose, ngo akabakubita inshyi. Nibyo avuga nyine, uko yabakubitaga inshyi. None hagera aho avuga ati nk'iwacu hano muri aka karere, ati ngewe na famiye yanjye nitwe tuba dufite amamodoka twazaga hano, abo tuvini mwese tugaparika imodoka enye hano, ati aba bahutu bagumye kuduhingira nibo badukorera tusati. None akavuga ati twebwe abatutsi ku ngoma z'abahutu, ati twagumye guhaka abahutu nk'uko byari bimeze mbere, ariko tubahaka ku bundi buryo. Yarabivuze, muzabonamo icyo kiganiro, kandi ibyo avuga nibyo. Rero ukuntu byagenze, abatutsi bagumye kugira ingufu muri Karinga Mputu, bagira ingufu politike, bagira ingufu ekonomike, bagira ingufu sosiyale, ariko bitari asume, bidahabwa izina ryabyo. Donc twiro tuva muri société irimo une communauté. D'abord bavuga ngo ni minorité, bakabasuzugura ngo nyamuke, ngo hano hari nyamwinshi niki, ariko burya hari minorité. Urumva, d'abord abatutsi bari minorité forte. Donc muri sociopolitique cyo bita minorité, hari minorité. Ngo minorité nk'abatwa ni minorité washobora kunegirija, kandi ko barayinegirije ntibigire icyo bitwara. Ariko abantu barenze 15 bageze kuri 15%, no byonyine ku byerekeye ubwinshi, burya bari ibyo bita forte minorité, bafite ingufu. Turabyumva. Noneho rero ikindi ni nk'uko muri Amerika nyine ubona abirabura, kameme abirabura burya bavuze ngo tugiye kuboyikota sosiyete runaka, ngo birabura birahungabana, kuko ni forte, nubwo nabo 13% ko ni forte minorité. Noneho hakiyongeraho rero byaba birabura byaba n'abantu batutsi mu Rwanda, la qualité y'iyo minorité. Abatutsi yari minorité qualitative, donc bari bakeya, ariko aribo bafite ingufu, nibo bari barize, nibo bari bamaze imyaka 400 bakontrola igihugu, bafite umuco. La culture rwandaise ugese la culture tutsi. Urumva, iki ni ikintu gikomeye cyane nzakigarukaho cy'umuco. Donc twira turujya dufite une communauté yagumanye ingufu mu rwego rwa politike, mu rwego rw'ubukungu, mu rwego rwa sociale, mu rwego rw'idini, etc. Ariko bitarasume ku buryo nta reconnaissance iyo société, iyo communauté yari ifite. Yaba ifite ingufu, ariko nta reconnaissance ijyanye nazo. Icyo ni ikintu gikomeye. Reconnaissance ni ukuvuga ngo turemewe, twemewe uko duhagaze. Urumva, kuko umuntu ntatungwa soroma nibi bavuga mu gifaransa ngo l'homme ne vit pas seulement de pain. La reconnaissance ni besoin, ni need, ni imwe muri za besoin zikomeye umuntu agira, byaba ku giti cyawe, byaba au niveau communautaire. Abatutsi rero ntibigeze bayigira, noneho bagahorana frustration, kandi bakomeye, babayeho neza kurusha abahutu muri rusange. Ariko ko nta reconnaissance bafite, kandi barahoze ari bo bayobora ingoma, bahoranye frustration ku buryo bumvaga ari victime. Arabyumva.
noneho baviramo impamvu yo gukoresha za ngufu rero bahabwa na système itabaha reconnaissance, bazikoresha noneho gukora ibyo kaje kuba kwa yise ngo guerre prolongée, intambara yo munsi y'ameza barayangaja bakoresheje moyen nyine bafite bahawe niyo système nyine itabaha reconnaissance, bakoresha izo ngufu gukora guerre prolongée, intambara y'ubutita yo kuzagarura ingoma noneho ibaha reconnaissance. Ibyo nibyo rero twaje, ibyo byaje ko bafashije bira by'inkotanyi biva mu bizi. Aho ngaho niho rero habaye ikosa nyine ryo kwintegra nabi nyine, ukabentega yuko ugira usimbizi ibintu nyine bitare assume. Abaparmehutu wenda babikoze kubera ko babirigi basabye, je ne sais pas, ariko niko babikoze, urabyumva. Alors uburyo rero bwiza rero bwo kwintegra revolution ubundi bikwiye kwintegra les élites de l'ancien régime n'ubuhe, uko bariya bari kubigira, uko bari kubigira nuko bari kurokonesa d'abord ingufu z'iyo communauté bavanyeho, nkuko muri Afrique du Sud barakonesha ingufu z'abazungu, bagakora revolution ariko bakubaha iyo communauté ukwiri, ntibateke guhindura amoko cyangwa kujya gute, ntibapuse guhindura amoko, noneho bakabinjiza muri système ariko babanje kwerimina nyine nkuko babigize n'ubundi, kwerimina babandi baresista nyine, abandi bakanyaro tusa uko babatwikiye ibyo byo ni revolution. Noneho abandi bakanegosia irigiye gukurikira, bakanegosia nabo kurya runari yari iriho bakayireka na raderi n'iki, bakanegosia ibikurikira. Abatutsi bakinjira muri système politique et sociale nk'abatutsi bari reconnus, baje nkuko bari abarundi nibyo bari gukora. Bari abarundi ba CNDD-FDD muzi ko nabo bari bafite ubushobozi bwo gufata ubutegetsi bwose, ariko bagira Imana bahura na Mandela wari ufite experience yari muri Afrique du Sud, abagira inama yo kureconnaître la puissance de la communauté tutsi du Burundi no kugerageza gupartage ubutegetsi nabo dans le respect de leur communauté. Urabyumva? Bon, simvuze ko i Burundi bizatema amata n'ubuki, kuko Burundi bufonctiona nyine nka vase communica n'u Rwanda. Bariya bafashite mu Rwanda b'inkotanyi bazaguma bashobora bakagira inyota bagashuka abatutsi Burundi bavuga bati mwakongera mukajana wenda bikagera bakagwa mu mutego bari Burundi, ariko ubundi bitagenze gutyo abarundi bari ku nzira nziza ya intégration des élites de l'ancien régime. Kandekera rero murakabaho, karibu mu kiganiro kizakurikira.